Hakindi mwazize. Mwazize kamaso mwayakuye kuri njyewe. Ntumi byabatinyaga bibatinyuka. Niba uri umusore ukabudatereta nkuko Yesu yakabikoze. Reka mbihuze gutyo. Niba uri umukobwa ukabutaba muri fiancée nkuko Yesu yakayibaye. Ufite shaka ikomeye uzasigaza icyuho umwanzi azinjiriramo uzasigarana ibikomere by'ibyaha. Abantu ntibazabumva mubwiriza gusa, ntibazabumva muririmba gusa, ahubwo bazajya basoroma ku mbuto zanyu nibaziryaho baryoherwe mumere nk'uko nari meze. Imana ntishobora kukubitsa ibintu bikurusha ibiro. Imana ntishobora. Rega Imana nayizi imibare. Imana ntiyagushyiramo ibintu bikurusha ibiro. Imana igushyiramo ibintu bingana n'icyo yavuze, igakushyiramo n'imbaraga zirinda icyo yavuze. Intambara utarwanya uri umukobwa ushobora kuzazirwana uri umugore kandi witwa kuri mu isi y'amasezerano. Ahantu ufite uwitwa ukwitwa sheri, ufite abana bakwita mami cyangwa ufite abana bakwita dadi, iyo kwizera kubuze umwanzi arinjira akakurwanyiriza mu isi y'amasezerano, akakurwanyiriza Kanani kubera yabonye icyuho, yabonye inzira nyuramo. Ushobora kutarwana intambara ikomeye utarabona akazi, ukazarwana intambara ikomeye wabonye akazi, ufite amafaranga, urya neza, wambara neza. Imana iturinde kwizera kwacu kugumeho. Niba hari ikintu gitangaza Imana, ni ukubona abitirirwa Yesu batinya isi. Hari ubwo mwe abafite kwizera gukemwe. Ni igitangaza kuburyamanya na Yesu mu bwato. Satani akakwereka ko Yesu nta maboko afite. Avuga bituma ryanyu ruzihuta kuko imbuto ziruta amagambo. Yesu ashimwe. Haleluya. Nitwa Josirine. Mukatete ndo mu Kristo mu Gatenga. Ndashimira Imana kongera kuboneka uyu munsi. Ejo twari kumwe. Kristo rero wakoze umurimo ukomeye wo kuturinda kugira ngo twongere kubonana uyu munsi. Imana ihabwe icyubahiro. Haleluya. Ejo twaganiriye amagambo y'Imana turebera hamwe ku kwizera, kuko nicyo Mwuka Wera yari yampaye kuvuga, kandi numva n'uyu munsi ari byo turi bukomerezemo. Twari twabonye kwizera icyo ari cyo, uko Mwuka Wera abimishuriye. Twabonye ko kwizera ari igikorwa giterura Imana mu ijuru kikayituza natwe. Kwizera tuyibona ko ari amaso areba Imana, n'amatwi yumva Imana, n'amaguru agenda agera mu mugambi w'Imana, agera ahantu Imana iri. Amen. Uyu munsi rero nabwo numva turi bukomerezemo kugira ngo dukomeze dusabe Imana iduhe kwizera. Kwizera twabonye ko hariho kwizera kw'abadayimoni, ko nabo bahindishwa umushyitsi n'uko Imana iriho. Tubona ko hariho no kwizera karemano nk'Imana. Imana yahaye umuntu wese uri normal, tekereza neza. Tubona kuko kwizera abahinzi baragukoresha, abacuruza, abiga, no kwizera kudutunze mu buzima bwacu bwa buri munsi. Tubona no kwizera kuzanwa no kumva ijambo ry'Imana, ariko twese duhuriyeho abizera Kristo. Hanyuma tubona no kwizera Imana itanga nk'impano, kwa kwizera Imana ikoresha abantu bakora ibitangaza. Dukomereje rero muri kwa kwizera kuzanwa no kumva ijambo ry'Imana. Kwizera kwaduhinduye abana b'Imana. Numva uyu munsi rero ariko tugiye kongera kuganiriramo, Imana idushoboze mu izina rya Yesu. Reka dusome igitabo cy'abacamanza. Igitabo cy'abacamanza, igice cya gatandatu, umurongo wa mbere. Abacamanza, igice cya gatandatu, umurongo wa mbere. Haravuze ngo Abisiraheli bakora ibyangwa n'Uwiteka. Uwiteka abahana mu maboko y'Abamidiyani imyaka irindwi. Nuko Abamidiyani banesha Abisiraheli, batera Abisiraheli gushaka aho kwihisha mu bihanamanga byo mu misozi no mu mavumo no mu bihome. Kandi Abisiraheli barangizaga kubiba, Abamidiyani bakazamukana n'Abamereki n'Abiburasirazuba bakabatera, bakagandikayo, bagasiribanga imyaka yabo ukageza i Gaza. Ntibabasigire na ruminja, naho yaba intama cyangwa inka cyangwa indogobe mu Bisiraheli. Bazamukanaga n'amatungo yabo n'amahema yabo, basa n'amarumbo y'inzige ubwabo n'ingamiya zabo. Ntibyagiraga umubare, bazanwaga no kurimbura icyo gihugu. Nuko Abisiraheli bariheba cyane kubw'Abamidiyani,
bahera ko batakambira Uwiteka. Icyo gihe Abisiraheli batakambiye Uwiteka ku bw'Abamidiyani. Uwiteka batumaho umuhanuzi arababwira ati, Uwiteka Imana ya Isiraheli ivuze iti, nabakuye muri Egiputa no mu nzu y'uburetwa, nuko mbakiza amaboko y'Abanyegiputa n'amaboko y'ababarenganyaga bose, birukana imbere yanyu baha igihugu cyabo. Ndababwira nti, ndi Uwiteka Imana yanyu, mwe kubaha izina ry'Abamori bene iki gihugu murimo, ariko mwanga kunyumvira. Imana itugirire neza. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko. Mariko igice cya kane murongo wa 35. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko igice cya kane murongo wa 35. Mariko kane 35 haravuze ngo, kuri uwo munsi bugorobye arababwira ati, twambuke tujye hakurya. Basiga abantu bamujyana mu bwato yahozemo, kandi hari n'andi mato hamwe nabwo. Nuko ishuheri n'umuyaga iraza umuraba wisuka mu bwato, bigeza aho bwenda kurengerwa. Yari asinziriye, aryamye bwerekeza, yiseguye umusego. Baramukangura baramubaza bati, mwigisha ntubyitayeho ko tugiye gupfa? Akangutse acyaha umuyaga, abwira inyanja ati, ceceka utuze. Umuyaga uratuza, inyanja iratungana rwose. Arababaza ati, ni iki kibateye ubwoba? Ntimurizera? Baratinya cyane, baravugana bati, mbega uyu ni muntu ukituma umuyaga n'inyanja bimwumvira. Amen. Dusoreze mu rwandiko Paulo yandikiye Abefeso 6:16 gusa. Rwandiko Paulo yandikiye Abefeso igice cya 6:16. Haravuze ngo, kandi kigeretse kuri ibyo byose, mutware kwizera nk'ingabo, ariko muzashoboza kuzimisha imyambi ya wa mbi yose yaka umuriro. Amen. Ikigeretse kuri ibyo, mutware kwizera, ariko muzashoboza kuzimisha imyambi yose ya wa mubi yaka umuriro. Amen. Uyu munsi turi burebere hamwe, iyo kwizera kwabuze niki kibaho? Umuntu abaho mu buhe buzima, ababayeho gute iyo kwizera kwabuze? Ejo twabonye, reka nongere nsubiremo kugira ngo nze kubona uko iri jambo ry'uyu munsi ndisobanura uko umwuka ashaka. Ejo twabonye ko kwizera n'andi maso areba Imana, na maso areba Imana. Iyo amaso y'abatizera ari kubona ibindi, amaso y'umuntu wizera ababona Imana. Kubera ko kwizera niko kugera ahantu Imana iri. Twabonye ko kandi kwizera ni amatwi yumva Imana. Ayo matwi yo kwizera atandukanya Imana n'andi majwi yose. Mu rusaku rw'ibintu bivuga bisakuza, iyo umuntu yizera ntiyumva yandi majwi, ahubwo yumva ijwi ry'Imana. Twese amen. Kindi twabonye ko kwizera, nk'uko nabivuze, ni imbaraga zisimbukisha umuntu, zikamutiza imbaraga cyangwa se zikamugurutsa. Uko Yesaya yanditse mu gice cya 40:31, yaravuze ngo, abizera Imana cyangwa se abamenye Imana bazagurukisha amababa yabo bakomeze. Bazaguruka hejuru y'ibihe, ibihe bazabigenda hejuru, kandi ntibazaba bavuye mu isi, ahubwo isi bazaba bayirimo, ariko isi itabadomina, isi itabafiteho ububasha, kuko bafite imbaraga zo kuguruka bakagenda hejuru y'ibihe. Ibyo ntibigirwa n'abandi, bigirwa n'abantu bizera. Hanyuma rero tubona ko kwizera ari byo bizana Imana, kubaho kw'Imana kukaza mu isi. Tubona urugero ko ari Danyeli. Danyeli ejo navuze akantu gakomeye, ndavuga ngo umuntu wizera niwe wenyine ushobora kuderanja Imana. Nabivuze nyine nk'umuntu, ariko umuntu wizera niwe ucokoza Imana. Imana igasiga ibizima n'abamarayika n'abakuru, ikaza kureba mu isi umuntu wizera. Umuntu wizera rero ni ukomeye mu isi. Haleluya. Umuntu wizera ni ufite agaciro. Hanyuma rero iyo kwizera kwabuze haba iki? Iri jambo dusomye mu bacamanza, Abisirayeli murabibuka ko Imana yabakuye muri Egiputa. Ayo ni amateka akomeye. Ibavana muri Egiputa bahamaze imyaka 400 byasezerana Imana yagiranye na Aburahamu, ubwo yasinziraga inkongoro zikamuryana igitambo. Imana iramubwira ngo, isezerano ryo kubyara nzarikomeza rwose, ariko urubyaro abazagukomokaho bazamara imyaka 400 mu kindi gihugu bakorera umwami utabazi, utazabahemba. Ariko iyo myaka 400 nishira, nzabacyura mbagarure muri iki gihugu, iyi gakondo izongera ibe gakondo yabo. Kuko Imana itabeshya, irabikora ikoresheje amaboko akomeye. Ibakura muri Egiputa
ibambura andi maboko y'umugabo witwa Farawo, kuko Farawo amaboko yari mato ukurikije Imana, ibakura muri Egiputa ibajyane Kanani. Twese amen. Ibaha amabwiriza irababwira ngo ndi kubakura mu gihugu cyabakoreshaga uburetwa, ndabajyana muri Kanani, ndabajyana mu gihugu cy'amasezerano, ni igihugu cy'amata n'ubuki, muzarya biboroheye. Nzirukana ubwoko bukomeye bw'abahivi n'abayebusi n'abandi, abamori n'abamowabu nzabirukana bashyira muri icyo gihugu, ariko muzubahe, muzakomeze, mungume hafi. Ibyiringiro byanyu no kwizera kwanyu kuzagira imbaraga nimukomeza kumpanga amaso. Nimbura nkaburana namwe nta kabuza, arya moko nakuye hano, sinzabarimbura ngo mbamare, bazabamfasha bazabamfasha kubibutsa ko mpari ndi Uwiteka. Kimenyimenyi nuko Imana irimbura ubu bwoko yakuye mu Ikanani itaburimbuye ngo iburangize, ahubwo ngo hari abo yasigaje ngo bajye bibutsa Abisiraheli kurwana intambara, be kubaho mu buzima bwo ku bw'imiteto gusa no kumva barafashe Kanani biboroheye, ahubwo Imana isigaza amoko makeya azajya batyaza. Iyo tugeze hano ndatangara cyane, ntago ibigeragezo byose Imana ijya bimaraho, hari ibyo Imana isigaza kugira ngo kwizera kwawe kugira imbaraga. Munyikirize amen. Imana irabikora, ibakura muri Egiputa ibajyana Kanani nk'uko yabivuze. Hanyuma rero Abisirayeli baza kwibagirwa, bakora ibyangwa n'Uwiteka, basenga imana z'Abamori, basenga imana z'Abikanani basengaga, umutima w'Imana urababara kugeza ubwo yabahagurukirije ubu bwoko bwitwa Abamidiya. Barabasengereza, barabababaza. Bibiliya yavuze ngo Abisirayeli bajyaga babiba, ngo Abamidiyani bakaza bakabishyira ibanga, ngo babikora imyaka irindwi Imana ireba. Uyu munsi nashatse kubereka ngo iyo kwizera kwabuze habiki, iyo kwizera kwabuze ibyagutinyaga biragutinyuka, iyo kwizera kwabuze bya bindi wateye ubwoba igihe kirekire nabyo bigira ububasha bwo kugutera ubwoba. Kubera iki? Habonetsemo absence y'Imana, icyatuma gukomera cyagiye usigara n'ubwoba. Iyo kwizera kwabuze umwanzi akugira ububiko bw'ubwoba, hanyuma bya bindi watinyaga bikakugiraho ububasha. Imana itwongerere kwizera mu izina rya Yesu. Abamidiyani ngo bazengereza Abisiraheli imyaka irindwi, ngo kandi bazaga ari benshi cyane, ngo bakajya gushaka n'ababatera inkunga ngo abiburasirazuba n'abama. Yesu yavuze ijambo rikomeye, yaravuze ngo iyo umuntu yari yaramaze kwizera ubutumwa bwiza, ngo nyuma agahinduka akava mu byizerwa, ngo abadayimoni baragenda bagatumanaho, ngo bakavuga ngo yanzirimo ubusa, bagakora itsinda ry'abadayimoni benshi, ngo ibya nyuma by'uwo muntu biba bibi kurusha ibya mbere. Kubera iki? Imbaraga ikurinda yitwa kwizera. Ubushobozi bugufasha kubana neza n'Imana bwaragiye haboneka abadayimoni cyangwa izindi mbaraga zirwanya kubaho kw'Imana muri wowe. Uyu munsi rero Yesu yambwiye ngo tuze gusenga, tumwinginge yongera azamure kwizera kwacu, ibyo twatinyaga bitadutinyuka. Abamidiyani rero bazengereza Abisiraheli, ngabika Abisiraheli bibuka agaciro, bibuka imbaraga ziri mu gutegereza Imana no kuyizera, ngo basubira gusenga. Imana ishimwe ko twaje gusenga. Bajya kubaza Imana ngo ko twaje muri iki gihugu wavuze, ni iki kiri gutuma Abamidiyani batuzengereza gutya? Twahinga bagasarura, imirima yacu bakayitwaramo uko bashaka, ngo bajya kubaza Imana. Imana ibibutsa ikibitera, irabwira ngo hari amaboko akomeye nakoresheje mbakura muri Egiputa mbazana muri iki gihugu. Hanyuma igihe rero kigeze murandeka, nanjye ntuma ibyabatinyaga bibatinyuka. Nta kindi mwazize, mwazize ko amaso mwayakuye kuri njyewe, ntuma ibyabatinyaga bibatinyuka. Kwizera kwanyu kwaracogoye, hanyuma guhamagara ibyo ngibyo bituma abadayimoni, bituma Abamidiyani bazaho muri barabazengereza. Imana itwongerere kwizera. Imana itwongerere kwizera, niko nari mvuze. Munyikirize amen.
Abigishwa ba Yesu iri jambo twasomye muri Mariko bari kumwe na Yesu basanzwe bamuzi bamuza tubura imigati bamuza tubura amafi bamuza sura abapfuye bari kumwe nawe mu bwato ariko igitangaje bafite ubwoba kandi bari kumwe nawe niba hari ikintu gitangaza ima nuko bana bitirirwa Yesu batinyi isi batinyi mira batinyi miyaga kandi birirwa bavuga ngo bazi Yesu nico kintu cyanyi gitangaza ima ndetse na Satani kiramutangaza kubana abantu baba mu materaniro buri munsi kubana abantu bakiriga mu rorye batinya abadayimoni bitangaza Yesu cyane biravango bari mu nyanja bagenda ngo haze umuraba mwinshi ngo muri iyo nyanja n'umuyaga biravango bateraganwa n'umuraba cyane ngo bibuka ko bari kumwe na Yesu haleluya ngo bibuka ko bari kumwe na Yesu ngo yari ngo yararyamye yiseguye umusego ngo baramubwiye ngo mwigisha ntacyo bikubwiye kuba turi kumwe nawe turi muri mu nyanja irima umuraba umeze gutya ukaba utabyitaye ukaba usinziri niki kiguteye gusinzira ngarakanguka arabwa ngo mwabafite kwizera gukemwe ninde wababwiye ko mwafata uri kumwe ninde wababwiye ko hari icyo mwabatugendana abagendana na Yesu bose ntacyo baba n'umwamubareberera n'umwamubareberera abarebera imbere amenya ibigiye kuba kandi niwe ubifite ubushobozi harabwo mwe abafite kwizera gukemwe ni igitangaza kuburyamanya na Yesu mu bwato Satani akakwereka ko Yesu nta maboko afite ariko turashimira Yesu ko iyo akangutse ajya cyaha umuyaga n'umuraba bigatuza kandi bigaceceka kutizera ni icyuho n'inzira yoroheye umwanzi kugutera harakana umwuka berenye ngo rempita nkandika yambwiye ngo kuko umuntu wese muzima uri normal afite ugutekereza cyangwa se afite ibitekerezo bizima ngo niyo mpamvu imbaraga yo kwizera igomba kuba muri we umwuka wera arambwira ngo iyo habuze kwizera n'ubundi ubuhaye umwanya iyindi mbaraga ikurwanya igucogoza umuntu wese muzima agomba kuba yizera niyo yaba atizera Imana nko kwizerera muri Kristo ariko umuntu wese muzima agomba kwizera iyo utizera uhereza urwaho umwanzi wa kuko uri muzima uratekereza niyo mpamvu akenshi twisanga mu ntege nke ugasanga rimwe na rimwe ibyaha byatwatatse kubera iki kurebera Imana hazaza ejo nabwiye ngo Imana si yejo mu kwizera Imana ni yamukanye kwizera ntigushyira Imana kure kwizera kutwegereza Imana ndafashijwe haleluya kwizera ni kujyana Imana ejo oya ejo ni cyara ku muntu wizera kwizera kukwegereza Imana ukayibona nonaha ukayibona mu kanya ukavanga ibyidakoze saa sita irabikora saa munani nitabikora saa munani irabikora saa cyenda nitabikora saa cyenda irabikora saa kumi n'imwe kwizera ntikujyana Imana kure ahubwo kwizera kutwegereza Imana munyikirize haleluya iyo bitabaye bityo umwanzi abona icyuho akanyuramo agahita kwambura ibyiringiro byawe niwe usanga bamwe bafashe ibyemezo byo kunywa ibiyobyabwenge abandi bagafata ibyemezo byo gukora ibintu bidakorwa mu isi y'ubuzima busanzwe kubera iki batakaje kwizera babona Imana nk'iri kure ariko kwizera guhamagara Imana ikatwegera kwizera guhamagara Imana ikatwegera reka turebere hamwe rero hari utundi tuntu nka dutatejo nari nasigaje hanyuma tuvugeho dusenge twinginga Imana itwongerere kwizera umumaro wo kwizera kwizera iyo umuntu yizera akora ibintu bingana n'ibyo Yesu yagakoze ari naho ayiwe iyo umuntu yizera akora ibintu bingana n'ibyo Yesu yagakoze ari naho ari Yesu uri naha yakora ibimeze gute umuntu wizera
akora ibintu bisa n'ibyo Yesu yagakoze ari naha. Pa Petero na Yohana bageze ku irembo ryitwa ryiza, ngo hari umuntu wahora agasabiriza yicaye kuri iryo rembo, ngo arabatumbira abasaba ifeza, baramubwira ngo ifeza n'izahabu ntabyo dufite, ariko hari icyo Yesu yadusigiye kiruta ifeza, kiruta izahabu. Tugiye mu materaniro mu kanya turakiguha. Ntekereza ko uyu mugabo yibwiraga ko bari muhe ibifaranga byinshi, urumva nk'abashumba, urabona abashumba babiyambariye neza utapfa kumenya n'amakuru yaho. Yatekerezaga ko bari bumuhe ibintu bifatika, ati uyu munsi mvuganye n'abakozi b'Imana baraza kumpa akantu gatubutse. Ngo bagarutse basanga aracyahicaye, haleluya, ngo baramwegera amwe ngumva wadutegereje, baramubwira ngo twatekereje icyo twaguha, ariko icyo tuguha kiruta amafaranga abantu baguhaye, icyo turi buguhe kiraruta ifeza. Tugiye gukora ibingana n'ibyo Yesu yagakoze ari hano. Iyo umuntu yizera akora ibintu bingana n'ibyo Yesu yagakoze akiri mu isi. Umwanditsi umwe w'umuhanga yaranditse aravuga ngo ikintu cyatumye Yesu atamara iminsi myinshi mu isi, nubwo yari kurama kuko ari Imana, yambaye umubiri ijana ku ijana ariko ni n'Imana ijana ku ijana, yaravuze ngo yari kuguma inaha agakora ibitangaza byinshi, agakomeza akazura abapfuye, agatubura imigati, bya bindi byose muzi yakoze. Ariko yaravuze, ariko nakunze uyu muntu wanditse aka kantu Mana munyikirize, haleluya. Yaravuze ngo ikintu cyatumye Yesu adatinda inaha akoresha umunwa we ngo yagira ngo azakoresha amaraso ye, ngo amaraso ye akora byinshi biruta ibyo umunwa we wari gukora. Mu maraso ya Yesu harimo imbaraga iyo twizeye zituma dukora ibingana n'ibyo yagakoze ari naha. Kwizera rero gutuma umuntu akora ibintu bingana n'ibyo Yesu yagakoze. Ari Yesu ucuruza ntiyacuruza nkawe. Ari Yesu uri kwakira abakiriya ngo si yabakira nka kuri bakira? Ari Yesu basanze muri ofisi yakakira abaturage nka kuri bakira se? Ariko kwizera gutuma tugira umutima wari muri Kristo Yesu, tugakora ibintu bingana n'ibyo yagakoze ari naha. Munyikirize, amen. Aho ni yabwiye abigishwa, arabwira ngo simbatumye kubwiriza cya, simbatumye guhanura cya, ahubwo ndabatumye ngo mugende munyigireho mwere imbuto zikwiriye abihanye. Abantu ntibazabumva mubwiriza gusa, ntibazabumva muririmba gusa, ahubwo bazajya basoroma ku mbuto zanyu, nibaziryaho baryoherwe mumere nk'uko nari meze. Ibyo bizorohereza ivugabutumwa ryanyu, ivugabutumwa ryanyu ruzihuta kuko imbuto ziruta amagambo. Aha, iyo umuntu yizeye akoreshwa ibintu bingana n'ibyo Yesu yagakoze ari hehe? Haleluya. Hanyuma rero ahantu hose uri, kwizera niba kutagukoresha ibintu bingana n'ibyo Yesu yagakoze. Niba uri umusore ukaba udatereta nk'uko Yesu yakabikoze, reka mbihuze gutya. Niba uri umukobwa ukaba utaba muri fiancée nk'uko Yesu yakayibaye, ufite shaka ikomeye uzasigaza icyuho umwanzi azinjiriramo, uzasigarana ibikomere by'ibyaha. Ariko abizeye Yesu bose neza bakora ibintu bingana n'ibyo Yesu yagakoze. Munyikirize, amen. Aha, kabiri, Mana nyir'ibihewe, kabiri, kwizera umumaro wako wa kabiri, kwizera kurinda ugufite. Kwizera kurinda ugufite. Pawulo yandikiye Abefeso aravuga ngo ni mu gutwara uko kwizera ngo niko muzajya mugenda mujimisha imyambi yose ya wa mubi. Haleluya. Kwizera ni igikorwa kikugarukaho kikagirira umumaro wowe, kijya kugirira umumaro abandi, cyabanje kukugirira umumaro. Kwizera birinda ugufite. My God, kwizera kurinda jyewe. Jyewe iyo nizeye ni njye ugira inyungu. Abana nzabyara bazagira inyungu nyuma y'uko nizera, kuko ntava ngo umutungo mu kwizera. Kwizera bigirira umumaro ubikora. Imana iguhe kwizera. Munyikirize, amen. Yobu ni umugabo mwiza mu byitegererezo by'abagabo bizeye, yizeye Imana. Kwizera kuramukiza,
kwizera kumuhindurira ibihe kwizera aganira nako kumyaraka k'ibintu byose byagiye imana yabimubikiye iyo uganiriye no kwizera kwizera kukwereka ko nta yashaka kufita mu buzima ahubwo ibyo uri kubura byose imana yabikubikiye Kwizera, haleluya. Kwizera ni kuvuga inzagiye. No, kwizera kudeklara ibiri mu mutima wima. Kwizera, ni kuvuga ibintu bisaba mu myaka 500. Oya, ahubwo kwizera, gukurura ibintu Imana yateguye, kukabikwegereza muri presa. Hatabayeho kwizera Imana ntiyanavuga. Ariko kubera ko twizera. Imana ivuga ibizaba ariko ikabitwegereza. Noneho ukajya uririmba ngubwo umwami Yesu ankunda. Kubw'imbabazi ze nyinshi. Nandi wana napfa zikankundwa n'Uwiteka. Yesu amibyo. Umuntu ashobora kukubaza ngo ibyo Yesu aguha byose biri ukabibura ukabibura ntubu bifite ariko wambwira ngo mu kwizera ndimo ndabireba ndabikozaho imitwe y'intoki bene uko kwizera niko gutuma abarokore batiyahura niko gutuma abarokore tugenda twumva dufite amahoro yuzuye ntuturebera Imana ejo ahubwo twakira ibyo Imana yaduhaye mu isi y'amasezerano Numva hari abantu bashaka gukomera Imana amashyi. Haleluya. No no. Yaba mutizera ukurikije igihe bavugiye ngo Yesu araje. Araje, araje, araje. Iyo turi kubyigisha cyangwa turi kubiririmba, ugira ngo araza mu kanya nka saa 10. Ariko kwizera kumutuzanira nonaha bigatuma duhora twiyeza. Bigatuma duhora turi maso. Nubwo ashobora gutinda amaze imyaka 2000 ataragaruka ariko kwizera kutwereka kaje mu kanya kwizera ni kujyana ibintu mu nzagiye ngo kubitinze bibira yaranditse mu Baroma biravuga ngo Aburahamu ngo yarizeye Imana ikimara kuvugana nawe ngahita yibona ari papa Isaka isezerano rimara imyaka 20 ritaraba ariko mu isi y'umwuka yaramaze kwakira urubishya ibyo arabigendera abibamo arabiviva ahinduka nkabyo isezerana sana ryo kugeza igihe Sara byamugoreye ariko Aburahamu ntigeze agorwa nuko Imana yavuganye nawe uzi impamvu hari imbaraga zimupushinga zimubwira ngo komeza wizere irya mana yavuze ntibeshya ibyo yavuze no kubikora izagira gute hisabiko Aburahamu rero nta kibazo afitanye n'igihe Imana yaza mu myaka 500 ibyo ntibimure Afa kubazi ko yise kandi imbaraga zicyatumye Imana ivuga zingana n'imbaraga zituma Aburahamu yizera Ndafashirwe n'ukuri Twese amen Imbaraga zikivuye mu kanwa k'Imana Paulo yandika yandikiye Efeso anabwira ngo Imana ibasha gukora ibiruta cyane ibyo twibwira ngo nibyo dutekereza nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo Uzi icyo bivuze biravuze ng'imbaraga zivuye mu ijambo ry'Imana ziba zingana n'imbaraga Imana itubitsemo zituma dutegereza twizera icyo ngicyo Imana ivuze Imana ntishobora kukubitsa ibintu bikurusha ibiro Imana ntishobora rega Imana nayo izimibare Imana ntiyagushyiramo ibintu bikurusha ibiro Imana igushyiramo ibintu bingana n'icyo yavuze igakushyiramo n'imbaraga zirinda icyo yavuze Iyo kimwe kirusi kindi birapfa. Iyo kimwe cyarusi kindi birapfa. Niyo mpamvu Bibiliya babagaba Imana ibita intwari zo kwizera. Bafashe ibyo Imana ivuze, babika imbaraga zingana n'icyo Imana ivuze, kwizera kwabo kwandikwa muri iki gitabo. Bari bafite imbaraga zingana n'igihe cyo gutegereza Imana. Maze Imana iduhe kwizera kungana n'igihe cyo gutegereza Imana. Munyikirize amen. Gatatu ni naho ngiye gusoreza dusenge.
kwizera kwizera guhishura agakiza Imana ishimwe cyane kwizera bihishura agakiza kwizera bihishura umurimo Imana yakoreye muri Kristo iyo bitabaye ibyo biba kwizera kw'abadayimoni biba kwizera kw'abantu basanzwe ariko kwizera nyako kuzanwa no kumva ijambo ry'Imana guhishura agakiza kwizera bihishura agakiza Abaroma 10 murongo wa 17 reka amasomo wandiko Paulo ni cy'Abaroma igice cya 10 murongo wa 17 naho ngiye gusoreza yego iminota irashize rwose Abaroma 10 murongo wa 17 kwizera nyako guhishura icyo Imana yakoze muri Kristo Yesu Abaroma 10 murongo wa 17 Aravuze ngo dore kwizera guheshwa no kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo ariko ndabaza nti ntibumvise ye rwose barumvise ndetse ijambo ryabo ryasakaye mu isi yose amagambo yabyo agera ku mpera y'isi ariko ndababaza nti abisiraye ntibabimenye Mose niwe wabanje kuvuga ati nzabateza ishyari kubatari ishyanga nyashyanga nzabarakaze nkunze ishyanga ritagira ubwenge kandi Yesaya ashira amanga cyane aravuga ati nabonwe n'abatanshatse naretse abatambaririje ariko kubisiraheli aravuga ati ubwoko butumva kandi butongana nabutegekeraga amaboko umunsi ukira kwizera guheshwa no kumva ariko kumva ijambo rya Kristo iri jambo rya Kristo ni ubutumwa bwiza ni uburyo twababariwe n'uburyo twabohowe n'imbaraga z'umusaraba kwizera nyako guhishura agakiza munyikirize amen kwizera nyako kuzana Yesu mu buzima bwacu ntago twizereye amafaranga ntago twizereye abagore n'abagabo ntago twizereye ko Imana izaduha iterambere runaka oya ntago ari ibyo ahubwo kwizera kuduhishurira umurimo wa buri munsi Imana ikora mu buzima bwacu inyuze muri Kristo Yesu iyo bitabaye ibyo ntago biba ari ukwizera ariko kwizera nyako guhishura umurimo w'agakiza Imana yakoreye mu mwana wayo Yesu Kristo ukamutwegereza tukamureba tukamubona tukavuga ngo uyu ni Yesu waduhawe uyu ni Yesu watanzwe ku bwacu ibyo bizanwa n'imbaraga yitwa kwizera munyikirize amen kansoreze kuri uyu mugore witwa umugore Bibiliya yita Maraya witwa Rahabu uyu mugore yarebye Yesu mu kwizera ngaravuga ngo nukuri yari kizarimbuka ariko ni nizera nzabaho iyo umuntu yizeye Imana imukiriza abandi bari kurimbukira abwira abatasara ababwira ngo ndabizi Imana yanyu izarimbura uyu mudugudu wa Yeriko ariko ndumva nizeye Imana yandindira muri iki gihugu igahindura ibyara urupfu bikaba ubuzima ndimo ndabona agakiza inyuma yo kurimbuka kwa Yeriko njyewe nubwo ndi mu biraha ariko nizeye Imana ishobora guhindura amateka ndimo ndabona agakiza nyuma y'ibingi birava ngo kwizera niko kwatumye Rahabu uwo haleluya yizera ngo arindanwa n'abaje gutata uyu mudugudu ngo kuko yari yizera Imana ibasha gukiza igakiriza umuntu ahantu ashobora gupfira yari yabonye agakiza yari yabonye Kristo Imana iduhe kwizera ariko kwizera kutareba ku bindi bintu kwizera kureba agakiza ako Imana yateguriye abayizera bose Imana ibahe umugisha mu izina rya Yesu ndasenga kandi nawe wisengera mu izina rya Kristo kugira ngo hatabonekamo icyuho gituma umwanzi ibyagutinyaga bigutinyuka nkuko abamidiyani batinyutse abisiraheli ikintu cyantangaje cyane ngiye kuvuga nishaka nkivuge turi guhaguruka kugira ngo dusenge mwihangane muhaguruke dusenge reka nkivuge duhagurutse wari uzi ko iyo umuntu atizera Satana murwanyiriza mu masezerano Abamidiyani ntibigeze barwanya Abisiraheli bari muri Egiputa. Babarwanyije bari Kanani.
aka kantu se turakumvise munyikirize amen iyo umuntu atizera umwanzi abona icyuho anyuramo akinjira mu isi y'amasezerano bya bindi bitaga uburyohe bikagusharirira rwose imana iturinde iduhiye ingabo yitwa kwizera umwanzi atadusanga mu gihugu cy'amasezerano Hallelujah. Intambara utarwanya uri umukobwa ushobora kuzazirwana uri umugore kandi witwa kuri mu isi y'amasezerano. Hahandi ufite uwitwa ukwitwa Sheri, ufite abana bakwita mami cyangwa ufite abana bakwita dadi, iyo kwizera kubuze, umwanzi arinjira akakurwanyiriza mu isi y'amasezerano, akakurwanyiriza Kanani kubera yabonye icyuho, yabonye inzira nyuramo. Ushobora kutarwana intambara ikomeye utarabona akazi ukazarwana intambara ikomeye wabonye akazi ufite amafaranga urya neza wambara neza Imana iturinde kwizera kwacu kugumeho abadayimoni ni babi bajya bahengera muri mwisi y'amasezerano bakaza gucogoza kwizera kwacu ariko ndashimira Yesu uhora ubereye maso itorero ahora abereye maso abizera no mwisi y'amasezerano akomeza kuturwanaho akomeza kuturwanaho Imana iturinde hataboneka icyuho gituma abamidiyani batwinjira bakadusanga muri Kanani ako karumvikanye nako nta hantu uragera udakeneye kwizera reka twakire mwarimu aza dufashe gusenga birashoboka ko wari waratakaje ibyiringiro waratakaje imbaraga zo kwizera mu buzima bwawe utakibona Imana hari ibindi bintu ubona hari andi majwi wumva hari izindi imbaraga zikwegereye Abamidiyani batangiye kugusanga mu masezerano yawe. Ariko ubwire Yesu umbwire ngo Yesu, sinifuza ko abamidiyani bari bata imyaka yanjye. Sinifuza ko abamidiyani basarura ibyo nabibye, ahubwo ndifuza ko nkomereza umutima, umutima wanjye ukarindwa no kwizera. Kuko Pawulo ngo yavuze ngo niyo ngabo ibasha gukingira umuntu imyambi ya wa mubi yose agira gute aturasa. Imana ibahe kwizera kandi nange ikumpe mu izina rya Yesu. Amen. Mana turi imbere yawe turagushimiye. Uruwiteka ni ryo zina ryawe turagushimiye ijambo ryawe turagushimiye inkomezi uduhaye ziciye mu ijambo ryawe mana data nuhimbazwe mana data nuhabwe icyubahiro turi imbere yawe mwami tugusabye yuko twongera kwizera Yesu wagize gushidikanya umaze kutwigisha ku ijambo ryo gusenga tudacogora muri Luka 18 wibajije ikibazo kivuga ngo mbese umwana w'umuntu naza azasanga kwizera kukiri mu isi icyo kibazo gihari kandi ijambo ryawe mwami ridusabye yuko dukomeza tukakwizera kandi uyu mwene data na mushiki wanjye shobora kuba barahuye n'impamvu zituma kwizera kwabo gucogora kwizera kwabo gusenyuka kubera impamvu nyinshi zo kugutegereza wenda imyaka myinshi cyangwa kugeragezwa n'andi matake ya satani n'abadayimoni ariko bigatuma kwizera kwa mwene data gucogora ariko turi hano turi imbere yawe reka ijambo ryawe ryongere ritwubake ijambo ryawe risubize intege mu bugingo bwacu ijambo ryawe ryongere ridusubizemo kwizera ijambo ryawe ryongere ridusubizemo kwizera hanyuma twongere tugire ibyiringiro twongere tukugirire icyizere kuko uri Imana itabesha uri Imana itivuguruza uri Imana itisubiraho ahubwo buri wese hamwe n'icyo wamubwiye n'icyo wamuteguriye n'icyo utamubwiye ariko kikaba gihari reka mwami tukugirire icyizere kuko no kubikora uzabikora no kubikora uzabikora Uwiteka wongere twubake wubake uyu mugore wubake uyu mugabo wubake uyu musore wubake uyu mukobwa wongere mwana wubake kwizera tugutware nk'ingabo kugira ngo imyambi yose ya satani yakumuriro tubashe kuyizimya tubashe kuyizimya turakwakiriye kwizera turakwakiriye kwizera turakwakiriye kwizera imyambi ya satani izime imyambi ya satani ceceke umuriro wa satani uzime twakiriye kwizera kuzimya umwami imyambi ya satani
abihebye ubasubizamo ibyiringiro abantu bihebye muri iteraniro bari online ndetse n'abari hano mu rusengero ariko bakaba bihebye ubasubizamo ibyiringiro uri imana uracyakora uri imana uracyatabara uri imana uracyakora imirimo ikomeye uwiteka rambura ikiganza cyawe yesu rambura ikiganza cyawe yesu ntabwo mushiki wacu yakwigisha iki kintu ngo akitwigishe ngo akidushyiremo ariko mwuka wera ngwino mwuka wera ngwino ntawabivuga ngo yemeze abantu ariko mwuka wera ngwino mwuka wera ngwino mwuka wera kora mwuka wera emeza mwuka wera tabara mwuka wera subiza intege mu bugingo bwacu abasore b'imigenda bazacogora baruhe ngo n'abasore bazagwa rwose bazagwa rwose ngo ariko abategereza uwiteka bazasubizwamo intege nshya mwami dusubizemo intege nshya twongere twambare kwizera nk'ingabo twongere tugire kwizera kugira ngo tubashe guhangana n'ubu buzima urakoze icyubahiro n'ikibi cyawe izina ryawe nirihabwe icyubahiro hamwe n'ibyifuzo bafite hamwe n'intambara bafite ubasubize kwizera bakurindire bagutegereze hamwe n'uburwayi buhari bakwizere uri imana ikiza hamwe n'amadeni ahari bakwizere uri imana yishyura hamwe n'inzara ihari uri imana igabura hamwe no kwambara ubusa byaba bihari uri imana yambika hamwe no gukodesha uri imana yishyura hamwe na za preya vina za cyamunara uri imana yatabara uri imana yatabara uri imana yatabara uri imana yatabara buri kibazo kiri muri iri teraniro buri kibazo kiri muri iri teraniro ntabwo kikurusha imbaraga ikibazo cyose kiri muri iri teraniro ntabwo kikurusha imbaraga uri hejuru y'imbaraga zose uri hejuru y'ibibazo byose mana duha amahoro azanwa n'ijambo ryawe duha ibyishimo bizanwa n'ijambo ryawe duhereze amahoro azanwa n'ijambo ryawe uwaje ababaye umuhereze umunezero uwaje afite agahinda yakira ibyishimo atandukane n'uko yinjiye nasubira ku iseta no muri biro ye abari bamubonye imbere y'amateraniro bamubone mu yindi shusho bamubone mu zindi mbaraga nyinshi kora yesu kora yesu kora yesu korera ubwoko bwawe bwaje imbere yawe yesu ntabwo ujya wirengagiza abantu baje imbere yawe ntabwo ujya ubikora ntabwo ujya ubikora abaje bashonje hari uko ubagenza abaje ari abanyantege nkeya ubahereza imbaraga abaje badashoboye urabashoboza abaje bafite imigambi mibi barayireka hanyuma bagafata imigambi myiza byose ubikore onulayini ukorereyo n'ahantu ukorereyo tubone neza yawe kandi tubone ukuboko kwawe izina ryawe nirishimwe kandi izina ryawe nirihimbazwe twakiriye ijambo ryawe kandi twakiriye kukwizera twakiriye kukwizera kandi turakwakiriye turakwakiriye tugiye kukuviva tugiye kukuviva tugiye kubeshwaho nako tugiye gusa nabyo tugiye gusa nabyo tugiye gusa nabyo ntabwo twongera gutinya ntabwo twongera gutinya ntabwo twongera kugira ubwoba ntabwo twongera kwiheba ntabwo twongera kwiheba turakwakiriye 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 nudakora saa saba urakora saa munani nudakora saa munani urakora saa cyenda urakora saa kumi urakora saa kumi n'imwe twakiriye ibyiringiro bishya twakiriye ibyiringiro bishya urakoze kumvise gusenga kwacu kandi natwe abateranye tunejejwe no kwakira ijambo ryawe tunejejwe no kwakira ubuzima tunejejwe no kwakira indi mibereho mishya iturutse mu ijambo ryawe tugukomeye amashyi tugushimira mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu